Nyarwanda banyarwanda kazi nshuti bakunzi ba Bake TV ndizera ko mumeze neza nongeye kubasuhuza kandi ndagira ngo twongere tuganire kuri uyu mugoroba ndi Emmanuel Senga ndi muri studio za Bake TV nkaba rero ngira ngo tuganire ku kintu kirimo gukwirakwira ku mbuga ariko ntabwo ari ubwa mbere gikwirakwiye kuko ni ikintu kimaze igihe ariko kuba gikwirakwiye ni uburyo bwo kutwibutsa ko hari icyo abanyarwanda bakwiye gukora apana kwirwa abantu barembera tukamera nka bya bintu byabaye ngo twatewe tutiteguye ubu noneho turiteguye kandi turabwirwa ntabwo twatewe tutiteguye icyo nshaka kuvuga ngaha ni iki icyo nshaka kuvuga ahangaha ni ubu buryo leta y'u Rwanda yohereza abicanyi bayo hanze yohereza bigategurwa abicanyi bakagera hanze bakica umuntu bagataha nkaho nta kintu kibaye noneho abari baturanye n'uwo muntu bagasigara bagorwa no kuvuga ngo byabaye nta kindi twabikoraho nyamara igihe cyari gihari kugira ngo abantu bagire icyo babikoraho none se byaba bimaze iki niba abantu baturanye n'umuntu noneho tuzi ko leta y'u Rwanda iza kwica abantu bakabareka abantu bakabageramo hari ikintu kigomba gukorwa kandi cyoroshye abantu bose baza kwica ntabwo baza ngo bikubite aho ngaho baza bafite ibyitso baza bafite ahantu bashyikira kandi abantu bashyikira murahazi kubera ko bashyikira mu banyarwanda abanyarwanda musanzwe muzi bamwe barimo intore ahangaha niho ngira ngo mbabwire ko mufite akazi ko kwerekana izo ntore ziri izo ni intambara nk'izindi none se baraza bakica umuntu bagataha mwebwe mugasigara mu Rwanda no guhamba bazabuzwa se gusuzugura abantu niba barashatse intambara yo kurwana yo kwica abantu barabisha bihagije ariko noneho abantu bagomba kugaruka bakiga ukuntu birwanaho abantu bagomba kureba ukuntu birwanaho turi mu bihugu birimo demokarasi icyo kintu tugomba kugikorera turi mu bihugu birimo amategeko aho abantu abapolisi ubabwiye uti abantu turabakeka amababa babiri mu kabatatu cyangwa wowe ubwawe ukaba ufite documentation uragenda ukabivuga kuri polisi icyo gihe polisi kukwida ishinzwe kugenzura ko nta mutekano muke uza mu gace iyobora bajya gukora investigation ni itegeko batabikora urongera ugasubirayo mumenye amategeko mugenderaho igihugu muba murimo mumenye amategeko yayo ibihugu byateye imbere ntabwo byifuza ko abaturage babo baterwa ubwoba cyangwa se bakwicwa n'abantu baturutse hanze muri audio nza kubashyiraho nyine bambe mwese mufite igenda isirikira itumye ingaruka no kugira ngo tuganire muraza kumva aho bavuga ngo muri Amerika ngo biratugora ngo ariko gahoro ngo ariko tubigeraho ndababwira ko ibyo bintu barabeshya kuko hano muri Amerika twebwe dufite konsinye ko abantu bazaza kuriya nababwiye ko uzaza azinjira ariko ntazasohoka ibyo rwose babyiteguye ni ibintu babeshya bakanga ntabwo bishoboka nabo barabizi bazi ko hari aho batashobora kubikora kubera ko hano muri Amerika hari uburyo bworoshye bwo kureba abantu nk'abo bagome mbere na mbere iyo babatanzeho ibibaranga iyo bagize icyo bavugaho abo bantu binjira babareba ni ukuva ko izina zaziraho kabona narihima ibyo ari byose wowe uzaba ubizi muzahita mutanga alerte nimutanga alerte bazahita mukurikirana uwo mwanya ibyo nagira ngo mbabwire mubyitegure noneho mukurikire abo bantu baza gukora ikigwi inkunga cyo kwica abantu nabwiye ko ababategurira amayira mu bagenzura bo muraziranye murabazi abanyarwanda mugomba gukira ikintu cyo gushika ubwoba cyangwa se ibyo kuva muri bya mitoto yanyu mugira umuntu w'umugome nk'uwo mumwerekane ariko mutinya mwiki niba uwo muntu yari mukabona afite ikintu gipfa cyo kubabangamira umushyire hanze twebwe ntabwo tugomba kwihorera ntabwo tugomba kujya mu byo kurwana hari amategeko mukoreshe amategeko y'ibihugu ntimugire ubwoba bwo kujya kuvuga kuri polisi ese ugire ubwoba bw'iki polisi bashyize hariya kugira ngo kurinde umutekano
wowe kuki utayikoresha muyikoreshe muyikoreshe abantu bose mukeka abo mukeka mubona bari n'abavugana n'izo ntore hari izi ntore za zindi zo kwica barimo kuzivuga muri yodi muraza kuzumva izo ntore zagenewe kwica abantu abandi bose bavugana nazo mubona batangiye kuzigenderera abo mutazi cyane cyane abanyarwanda mubona mutazi mu gace kanyu mukabona bahari mwibaze igituma bahari mubagenzure ahasigaye mubadenonse mubajyane kuri polisi mubavuge polisi izakora akazi kanyu mwitinya mufite ikihe kibazo ntabwo byumvikana ukuntu abantu bamera nk'intama intama arizo umwicanyi cyangwa se umubazi agenda agafata akazijyana kwibagiro zitavuze mufite ibyangombwa muri kereka niba utemera ko ufite ubwenegihugu bw'icyo gihugu iyo ufite ubwenegihugu bw'icyo gihugu ndetse niba utabufite ariko ndavuga ahangaha mbwira abafite ubwenegihugu ko niba ufite ubwenegihugu ufite uburenganzira bwo guhamagara umuyobozi uwo ari we wese umutegetsi uwo ari we wese cyane cyane ushinzwe umutekano kimwe n'uko wahamagara uguhagarariye ni ukuvuga umudepite cyangwa umusenateri ibintu tukabivuga bikaba tugomba kubivuga tukabishyira hanze noneho byamara kugera hanze nk'uko FPR yirwa ikwirakwiza impuha igenda ibeshyira abantu nihabe indi contre-offensive contre-attaque habe contre-attaque kandi n'ibintu byoroshye ndetse n'ibidakunda tuzagera ku rundi rwego rwo ibigi byo kuvuga ngo bahungiye hano ngo baraje guhungira hano kandi bari mu bihugu baburi ngo mu gihugu ngo cyabo gitema amata n'ubuki aho bazana abana babo n'abagore noneho tuzagera contre-attaque duhite twataka abo ngabo abagore n'abana babo noneho nibibeshya bakica umuntu tukamenya ko ari ubutegetsi bw'u Rwanda bumwishe bamuhaye amazi bamurashe bagize gute tuzakore ku buryo natwe tuzajya dukora ibintu byo kubereka ko duhari ibyo bintu nabiganiye n'abantu kuva kera ndavuga nti ibingibi ni ukwigira abagatebo kayorivu kubona abantu barica abantu bakabicira imbere mu gihugu bakabasanga ariko bakabica hanyuma ababo bakaza hano bakidegembya nk'aho dufite igihugu kitagira amategeko niyo kitafite amategeko ega twanyuye no ku maganga hano dushobora guteranya amafaranga tugakora amaganga azajya aturwanaho nibabona bene wabo bamaze gupfusha nk'abantu ahangaha nabo bazagira aho bibaza tugomba kujya kuri iyo nivo ni ukwirwanaho abantu baratinya iki abantu basanga ahantu wabahungiye bagukurikira bagiye no kukwicayo kukwicirayo kubera iki ibintu byose bishobora gushyirwa mu bikorwa kandi abantu nimara kubyumva muzabona ukuntu byoroha kandi nabo bazahita ntibazongera kugira kwiruka bajya ahangaha bavuga ukuntu ngo bagambanira abantu ngo uyu nguyu ngo natunanira ngo tuzamukorera bya bindi bavuga ngo niba bamutuzi ntibamugereho ngo noneho ngo bazamurasa abantu bigize barora rwo kuzajya bajya kwica ibi bintu ni terorisme ibingibi ugiye ukabijyana kuri polisi kabuti mfite ka ya terorisme aho abantu bava mu gihugu baje kwica abandi bantu ni kamikaze nk'uko tubibona mu barabu bajya kwiturikisha ibisasu n'ibiki nirwo rugero u Rwanda rugezemo dufite rero uburenganzira duhabwa n'ibihugu byacu n'amategeko y'ibihugu byacu yo kubishyira hanze tugomba kubishyira hanze abanyarwanda abanyarwandakazi murebwa n'iki kibazo ni ukuvuga mwese muri hanze guhera muri afurika kugera mu buraya kuzajya muri za amerika nta n'umwe ugomba kuvuga ngo ntabwo bimureba twese biratureba igihe cyose uzumva ko bikureba ndetse n'abangaba bene wacu baza bakavuga ngo ntabwo bareba abangaba ngo birirwe bavuga ngo barihishe ngo ntibashaka ngo kwiteranya n'u Rwanda aba nabo abo badashaka kwiteranya n'u Rwanda badashaka kugira ikintu bakora badashaka kudufasha kurwanya aba bagizi ba nabi nabo tuzabaha u Rwanda rubasubirane kuko bazaba rukorera buri munyarwanda rero akwiye kumva ko iyi ntambara imureba utabyumva gutyo nawe noneho azave mu nzira asange abakorera kuko niba azabakorera none se uzajya aho ngaho ngo uvuge ngo ngiye ntabwo njya kwiteranya ngo rwose ngo ibyo ntibindeba none se uzabwirwa n'iki ko bikureba niba bitakureba nuko hari impamvu ituma bitakureba impamvu ituma bitakureba ni uko ukorana nabo aha niho tuzagira tubivuga
igihe cyose uzagaragara kuri wawe umuntu ujya ntugire ikintu ujyamo bavuga imyigaragambyo ntuyijyemo bavuga ati tanga ibitekerezo ntubitange ukirwa wicaye aho ngaho wiyoberanya igihe kizagera nawe tukubaze icyo umaze ntabwo uzajya kuva ngo ni uburenganzira bwawe twari twaratewe ku butaka abantu bahungiyeho na wowe uri aho ngaho none uzasanga badutera kuko uzaba uri mu murongo wabo ibi bintu bigomba guhagurukirwa tukagira uko tubigeza ku buyobozi birirwa bigamba bakaganira ngo ukuntu bateganya ngo kohereza mu mashini za computer ngo bakoherezamo ngo ibintu bya porno usibye ko hano muri Leta Zunze za Amerika dufite za antivirus zibirwanya aho ngira ngo baragerageje ibyarabananiye muzabigerageze ntabwo muzabishobora kuko ntabwo byemewe kandi nibiramuka bigeze uwo bigeraho bakabidenonse ibyo ngibyo tuzabiburana kandi bizagera kuri Leta yanyu y'u Rwanda ngo bazajya bohereza ngo za virusi ngo muri za kompyuta ngo abeshye ngo ibikibiki ibyo bintu byose muteganya gukora gasita muba mwabishyize hanze noneho ngo bajye guhimba kesi bagende ngo babishyushye muri rushyashya noneho rushyashya ngo ibanze bya bindi bakora ngewe birananangaza ukuntu bivamo usibye kubidufasha barangiza abantu tugira icyo dukora dufite icyo duhamagara kugira icyo dukora nabonye ngo hari umuntu umaze iminsi yarekoroje ngo ari muri Arizona cyangwa muri Phoenix no kureba ngo muri Phoenix yawe wiyita ngo ni Kasuku Media uri Kasuku Media c'est un danger public abantu baturanye nawe yaba muri Arizona yaba muri jyewe tugomba kumushaka ya muri Arizona ya muri Phoenix abeshya ngo ari mu Rwanda tumaze kumenya aho ari ubu ngubu dusigaje kumenya neza ibyo akora bavuga ko yatangiye kuri Instagram agakoresha Instagram none akajya yaka abantu ngo bamuhe bamuha amafaranga none ngo atuka abantu ubu none yatangiye kugera ku rwego atangiye abitangije ubundi mu cyunamo niho yatangiye gusohoka yataka abantu bose amenye ko amateka muri Amerika ntabwo yemera guhangayikisha umuntu uzana ibyo bintu by'ibigoryi byanyu byo mu Rwanda yemera asubire mu Rwanda abantu bo muri Arizona abantu bo muri Phoenix tubasabye kuturebera ubukasuku wirwa yihariye ngo ni umwami w'abagore ibyo zabigenda mu Rwanda yirwa yifotoza yambaye ubusa hanze aho ngaho mwebwe bo muri Arizona turabatumye mumenye ko Amerika ari imwe muduhe amakuru uwo muntu twerekane za YouTube akoresha yirirwa asakuza umwe wari hejuru y'amategeko muri Amerika nta muntu ufite uburenganzira bwo gutoteza abantu kigize kabutindi ngo najye gukorera kabarebe ajye mu Rwanda natahe niba adatashye mwebwe aho muri Arizona niba ngubwo tuzoheza misiyo ize kubareba aho ngaho twebwe tugomba dukorana nk'abanyarwanda turwanya abanzi bashaka kutwica tugomba gukorana mwego muri Arizona mudushake mufite ahantu mushobora kugera mukatubwira niba mudashobora mwego kubyivugira twebwe nimuduhe za lance inyuma zihagije tuze dukoreshe polisi yanyu tumufate abamuhambira agende murazajya hariya yirwe asakuza agenda yifotora ngo yirwe tukabantu yabagize ayifundigira ibivuzo afite ubuhe burenganzira yagize ngo ni mu gihugu cyo muri Afurika y'irwa batoba kuriya ahangana ni muri Amerika agomba kubyumva dufite za video guhera ku ya mbere kugera ku ya nyuma tuzazerekana maze mwebwe abo muri Arizona abo muri Phoenix turabatumye mudushakire Kasuku asigaye mutubwire murebe ko tutamuhagurukira niko bizagenda bicika kubera ko baketse ko turi mu bihugu by'amashyamba ntabwo turi mu bihugu by'amashyamba turi mu bihugu bigengwa n'amategeko kereka umuntu atazi uburenganzira bwe n'amategeko uko amugenga twebwe tuzi amategeko tuzayakoresha ntawe tuzayasagara ngo tujye kurwana ntabwo turi abashumba cyangwa ngo tujye kurasana ariko tuzakoresha amategeko tuzaba dufite impamvu aho mwebwe mukoresha ubusambo n'ubujura n'ubwicanyi twe tuzakoresha amategeko kandi muzabireba tuzaba tureba igitsinda kuko twe turi mu bihugu bigendera ku mategeko ibyo bintu byose mukora mubikora mwihishahica igihe kirageze rero ko tubashyira hanze
tubashyire hanze tugomba kuba rwanya umuntu ajye hari atangire yirate yigire ka butindi abantu bamutinye bamugutinya ariko gye birantangaza yutinya umuntu w'inuza ufite amateka kurenye ntabwo muracyafite mu mutwe hatekereza nko mu Rwanda ntabwo turi mu Rwanda ntabwo turi mu Rwanda turi hanze turi mu bihugu byateye imbere bigendera ku itegeko aho umubikira bakamuhambira akamushyira mu ndege ahubwo agatangira kwibaza n'ukuntu yageze hariya baze azerekana uko ageze hariya yigire ka butindi bamuha amafaranga ngo bakabare bamuha ngo atangire gutuka abantu abantu bamureke yirirwe yisararanga mudushakire jyewe muzi koordone zanjye munshakire abantu bakurikira kino kiganiro munshakire amazina ye bambe munshakire ibimuranga byose iya yirwa abeshya ngo ari mu Rwanda savugira mu Rwanda keka ko twebwe tutazi inyubako za rizo nuko zimeze tumaze imyaka muri Amerika tuzize inyubako za rizo nuko zimeze yirwa afashe telefone yizuma ngo abeshya ngo arimo kuvugira mu Rwanda se rwahe ibyo byose tuzabishyira ku tuzabitraduza tubiha abanyamerika basiga bakoresha amategeko y'Amerika nta muntu ufite kubuza quietude umuntu yirwa tukana ngo arakorere niba ngo byo Kagame yabagize yasambye se Kagame akamusanga mu Rwanda arakurikira muri Amerika niba arimo kurata Kagame rwose mutubabarire muduhe ibimureba byose maze urebe ko batamukanira urumukwiye bakurikira amategeko byensure ibyo ni uwo n'umwe hariho n'abandi barimo kugenda hagomba kuba za network zo gushaka abo bagome ntabwo umuntu azakoreza abantu bakwica ngo wowe wirwe umusekera bazamenye noneho ko abantu bagiye ku rundi rwego tugomba kubarwanya ntabwo bagomba kuza kutwicamo abantu ngo dusinzire tubasekere cyangwa se ngo mwirirwe mwagize ubwo ariko kesi n'uvu ukuntu abantu mushobora kugira ubwo buri mu birometero 2020 2010 utinya abantu bari i Kigali abo baje baza bahuzagurika aza atazi Amerika umuntu uzaza atazi Amerika wiyizi uzamufasha kugira ngo kugere ubu niwe mwagombye kuba mwarerekanye mbere mwerekane ubwo mubashake abo bantu hari igihe bigeze kuba abantu baduhaga amalisiti y'abantu bo muri za Texas igihe kirageze ngo mwongere kuri amalisiti tubashake mwabonye ko byabacecekesheje niba hari izindi ntwaro zongere kuvuka muzicubye kuko abo bantu ntabwo ari bagomba kutuganza badusangaho ibihugu byaducumbikiye bikaduha n'ubwenegihugu ngo barimo gukorera u Rwanda niba bakorera u Rwanda niba rusange niba rugemo reka abo ngabo babikora abantu bafite ubwoba wowe uri umunyagihugu nta kindi gihugu ufite iki nicyo gihugu cyawe ufite undi arimo ashinze akaguru ahanga akandi agashinze mu Rwanda ngo arimo gukora u Rwanda ntiyahitemo ajye gukora u Rwanda rero u Rwanda rwo rwicana aha turahageze tugomba kwashinga ibirindiro apana ibintu by'abantu birirwa bigira kuriya icyo gihe kigomba guhagarara simbabwiye ngo mufate imyambi mufate amacumu ugire guti ibyo byazana akaduvuye muri ibihugu ariko mu badenose twebwe tubajyane mu mategeko tubakoreho iperereza rihagije tumujyane mu gihe uyu nguyu wirwa wigira kasuku wirwa ngo asakuza we nta n'ibintu biruhije kumufata byonyine amavideo yashyize kuri YouTube arimo kumenasa abantu arahagije kuyahindura ni nk'ako kanya asiga tugatanga amafaranga bavuka bakaburana urubanza vuye bagomba agahita asubizwa yaturuka yirwa yigira yisararanga tuka abantu yabambika ubusa igihe kirageze kugira ngo ibintu bihagurikirwe igihe kirageze ntimutekereze ko hari iyindi minsi isigaye dufite ibintu byinshi byo gukora ariko kirihutirwa kuko harimo ubuzima bw'abantu nabo birwa bavugira i Kigali bagambana ngo bamunyuze abandi yande ibyo ni kazi kabo uwo bazica azaba yenda yageje ku munsi ariko mu gihe batari yagera ku munsi tugomba natwe kubahugurukira nibyo nababwiraga ndabwira nti namwe mfite abanyu bari ahangaha nimukomeza ku kaduruvayo natwe turajya ku bana banyu n'abagore banyu abagore banyu bahunga ese kuki mvuga ngo mufite igihugu kimeze neza abagore bakirwa bahungira ahangaha n'abana banyu abana banyu se ntabwo tubazi usibye ko twe tudakora ubugome nk'ubwanyu
ariko igihe kizagera abantu nabo bavuga ati no iyinyo kuryinyo ijisho kurindi ibyo gihe kizagera ko ntabwo tuzahora tubasekera abantu babasekera igihe kirageze ko abantu birwanaho utabyumva ndatekereza ko yaba bitamureba ubyumva nabishyire mu bikorwa mushake abo bantu mukeka ko ari intoreza zo kwa Bakagame n'abakabarebe abo bantu birirwa baha icyuho abantu baza kwica abantu abaza n'utuzi nk'uko muza kubyiyumvira ntabwo ari ikintu gishyashya iyi video imaze imyaka n'imyaka ariko ni byiza ko muyibuka ni byiza ko muyibuka kugira ngo bibatere akanyabwa ko gufata ingamba mufate ingamba zumvikana ingamba zo kwirwanaho ariko muzi ko bizamere nko kwa kundi mu Rwanda interahamwe yashoraga abantu mirongo itanu interahamwe ifite umuhoro ikagenda ikabica igategereza ko izindi ziza kugira ngo babafatanye babici ibyo bintu bizatubeho byaratubayeho byongere byirepete muzavuga ko abanyarwanda bakozwe n'iki none se umuntu arahagara hariya akirwa tuka abantu afi uzahataha uzi ibyo akora yenda niba afite akazi sinanabizi none mukamutungira aho ngaho yangiza akabeshya ngo ari mu Rwanda se yagura imodoka asa kuri yagura imodoka hehe akeka ko twe yarimo kwifotora akeka ko tuzi peyizaje za Amerika tubamaze igihe kinini azajye kubeshya abahinde ariko tuzi state arimo abamwegere bazumva iki kiganiro mubishake muduhe amakuru mwebwe muzamara kukuduha amakuru gusa asigaye muzatwihorera biriya yirirwa sakuza none se azasakuza imbere y'itegeko muduha amakuru gusa mwiyatwoherereze maze murebe ko tudakora akazi ko kumushyira imbere y'amategeko agasubizwa iyo aturuka cyangwa akajya gukora abakorera ibyo ntabwo tugomba gukina nkeka ko igihe cyo gukina no cyarangiye tugomba kugera igihe cyo kurakara ushaka kukwambura ubuzima bwawe mukamutanga hakiri kare akaburyo akaryozwa ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi by'ubwicanyi n'ubugambanyi ngira ngo turabyumvikanaho bagenzi banjye banyarwanda munkurikira ntabwo ntawe mbwiye ngo umwe ku giti cye ndababwira mwese mufite izo nshingano zo kugira ngo muri abantu baza gucengera mu bantu bazanye turiya tuzi twabo bazanye kubika abafite imbunda bazarasa bazanye abafite imigozi bazaniga abantu ni ukuvuga ko buri muntu wese winjiye aho ngaho mukeka mufite inshingano zo kumukurikirana mu gihe cya mbere mukamugenda runono mukamenya hata mukamenya iki mukamwegera kuko uwo muntu kubera ko atahazi azaza muri hoteli noneho azajya asohoka ajya kureba mwene wabo uwo bakorana mwari musanzwe muturanye uwo mwene wabo mumenye mumuvuge yo kubatera ubwoba hari abantu bagira ubwoba ngo nimuvuga ngo bazakugabaho igitero se ni iki gikubura ko umunsi w'ejo atari wowe bazica nyine none bazakwice watinye kubivuga ubwo bwoba bwanyu buba ari mu bwonko nibwo butuma mudakora ibintu ngo bive mu nzi ibi bintu rero biraharambiranye ndababwira nkomeje ko igihe kigeze ko ibintu tubihagare kandi dufite ubushobozi ubushobozi n'ubw'amategeko turimo ko uri mu gihugu kigenga gifite uburenganzira bwa kiremwa muntu gifite igipolisi gifite ubutegetsi utabukoresha kubera iki imisoro yawe se waba utanga yaba ari iki turi abaturage b'ibihugu turimo bajya badufata tukajya guca imanza tugaca imanza tugashya hariya kandi imanza duciye zikemerwa none se uzaba ufite ubwo burenganzira bwo guca urubanza ukaba ufite uburenganzira bwo gutora ukaba ufite uburenganzira bwo kubwira umudepite ngendibuka ko iriya kaya ya Kizito Mihigo nayigeje ku badepite nayikoze amapaje 9 ndayohereza kandi bambwiye ko hari ibintu bakoze evidama nuko nta ugira urupfu ni igihe yari yafunzwe bwa mbere ariko byabagezeho hari ibintu bakoze ariko ntabwo bari umunsi w'umuntu hari ibyo batashobora no gukora kubera ku byaberaga mu Rwanda ariko umusenateri wanjye yari yabyumvise kandi yabishyize mu bikorwa namwandikiye amapaji 9 yose ndayadokumenta ndanitaba njya kuyasobanura
aho niho tugomba kugera muratinye iki mu ariko sinumba mufite uburenganzira uzarebe yutwaye imodoka yawe ahangaha wumva uri mu mahoro kubera ko nababwiye ko umuyobozi dufite ahangaha ni umupolisi iyo udafite ikosa iruhande rw'umupolisi ntabwo ni umutegetsi ugomba kukumenya ni uwo mupolisi rero ugomba kubwira umuntu wese gusa ubona ukugarije uwo ari we wese ukabona ko hari ikintu kitagenda ituma umukora raporo ku mupolisi igihe mfite ubwoba ndasuspekta uriya muntu bazahita bamufata bajye kumubaza ntimugire ikibazo kandi nta cyaha uzaba ukoze nawe nagenda akisobanura neza akaba nta cyaha nta kibazo azamenye ko ari amategeko igihugu kigenderaho muri iki gihe dufite igihugu gisanga abanyarwanda bene igihugu nk'aho cyabasabye kugira ngo bakundane ahubwo kikabashyiramo ibintu by'inzangano no kwicana tugomba gukora natwe tukirwanya aha niho duhagaze ngira ngo yenda sinkomeze no kuvuga byinshi ndabashyiraho iyo audio muyumve hanyuma noneho muzagire muzumve muzakore ibigomba gukorwa mubashake abo bose mu by'ukuri ntituzongeye kumva ko ari umuntu cyane cyane hano muri Amerika umuntu wishwe ngo n'inzego zo kwa Kagame byaba ari ubuswa cyane byaba ari ubuswa kuko mushinzwe kugenzura buri muntu wese mutizera kubera ko uwo muntu ntabwo uzi ikimuzanye ntabwo uzi ibyo azanye kuko tuyoborwa n'amashitani mu by'ukuri amashitani yimitse ubwicanyi ariho tugomba kureagisa kontra amashitani udufata ibyemezo byo kuyatsirika akajya kure ndizera ko tubyumva kimwe ahasigaye reka mbasezereho hanyuma ndabashyiraho iyo audio muyumve ntabwo ari nshyashya ni audio imaze igihe ariko nashimye bagenzi bacu bayishyize bayigaruye kuri surface ni ukuvuga bongeye kuyinyuzaho kuko bituma abantu bunguka ibindi bitekerezo ibyo mwari mutangiye kwibagirwa murongeye mukabigarukaho bikongera bigashibuka ibi bintu tugomba kubihagurukira ndabwiza ukuri tugomba kwihagurikira aho abandi bagenzi bacu bagenda akavuga ngo ngiye ngo nageze aho ndi ngo nta bintu byo mu Rwanda bazagutikura kandi niba gutikura cyangwa niba gutikura mwene wanyu uzasanga urimo kuvuga ngo ariko ngo mwadutabarije kandi wowe nta kintu ukora wicaye aho ngaho nibura we gira ikintu ukora cyo gukurikirana uwo muntu ubona ubangamiye abandi noneho utanga amakuru uzayambe uzayahe abo muri guverinoma uzayahe umuntu w'umunyeshyaka abantu bashinzwe uburenganzira bwa kiremwamuntu turahari turi benshi muduha amakuru murebe ko tutabijyana aho bigomba kugera kuko twebwe twahisemo kuvuga ku gutabariza abanyarwanda no kubarwana uko byashoboka ntabwo rero turimo muri ba bantu bavuga ngo ngo nageze iyo njya ngo ndicaye wicaye kubera iki bicaye se intambara yararangiye intambara ntabwo yarangiye kubera ko dufite abantu bayidushozaho buri munsi dufite igihugu kiyobowe bubandi kiyobowe n'abicanyi igihe abo bicanyi bakomeza kukiyobora itegure ko nawe ugomba kubarwanya wibategera ijosi wibasekera ngo wirwe ngo wagiye kuri za ambasade abajye kuri ambasade ntibajyeyo abo mwebwe mugomba kumenya n'abajya kuri za ambasade abo bajya kuri za ambasade nibo bacumbikira ba bicanyi abo bantu bajya kuri za ambasade bari ahangaha batari mu kazi ka leta y'u Rwanda ni uko abantu bihishe inyuma ngo yuko bahunze bakabona n'ubwenegihugu ariko bakaba bajya muri za ambasade z'u Rwanda haba muri Canada haba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abo bantu nibo ba mbere bacumbikira ba bantu baza kwica abantu abo bantu biroroshye kubamenya abajye muri za ambasade murabazi batuye iruhande rwanyu niba umuzi mugihe muhoze y'ijisho nazana umuntu usanzwe utazi umugerageze kumenya impamvu aje bityo uzaba utangiye akazi ko kugenzura ni ibintu byoroshye naho ngaho bizahera ntumbwire ko utazi umuntu ujya muri ambasade uramuzi cyangwa utazi umuntu ujya gutya akanyaruka akajya mu Rwanda agataha uwo muntu utaha mu Rwanda ni wa wundi uzacumbikira wamwicanye simvuga ko ari bose ntimunyumve nabi hariho abantu bajya mu Rwanda akavuga ati ntabwo ibyo birimo ariko mfite uburenganzira bwo kujya mu Rwanda
ibyo nibyo kubera ko nubundi yaraje hano nta kintu avuga kiri cyo mu Rwanda yaraje aratuza kubera ko iwe akeka ko ngo mu Rwanda ari amahoro ariko ibyo ni ukwibeshya ni ukuva ko yemeye ko nuwo muri FPR wabeshye akaza muri iki gihugu nta kintu kimwirukanye mu Rwanda ubu rero nubwo atagira ikintu avuga ariko nuwo kugenzura nawe nuwo kugenzura simvuge ngo muzahemukira abantu mubabeshyera oya genzura neza ubanze ufata igihe ubimenye ariko ukore vuba kugira ngo wamwicanye atazanyura mu maboko kuzi ko bihuta baje kwica nyine wumvise ko ngo kwiyo batishe ngo afande abarakare bwo afande bavuga ni Kagame ngo kubera ko aba yashyizemo amafaranga menshi ngo iyo batishe arabarakarira ngo kubera iki bibananira kandi yarabahaye ibikoresho byose mwumvise uko bakoresha abagore muzumva uko abo bagore bajya kuneka bakoresha ibintu byo gusambana bakoresha ibintu byo kwifotoza noneho bakaza abangaba birirwa babakorera genda icyo kintu kinantangaza abantu badatekereza bafite ubwenge bugufiya iyo wagiye muri iriya sisitemu gukora kuriya ni ukuva kuhasinya urupfu rwawe ibi murabibwira n'abariya arabona yibwe mu Rwanda ntashaka kuvuga amazina kuko ntera n'umujinya ndamubwiye ntibasinya urupfu rwawe byararangiye ntashaka kubyumva kubera niba abizi niba atabizi njyewe sinzi niba ari muzima cyangwa babikora barataye ubwenge igihe cyose wemeye gukorera iriya ngoma ukayikorera uko wagira kose ntihazabura ubwo ugira amabanga muzavugana icyo bita amabanga we ntabwo nakizi bakubwiye n'izina ryo babyita ko ari amabanga niba kubwiye nk'ikintu uzakora ayo ni amabanga igihe cyose wakoze ikintu cyitwa ibanga ryabo ubu ni umukandida w'urupfu kuko igihe cyose bazashakira binyuze kuko bashaka kukwica binyuze kuko bashaka ubarambiye cyangwa se bagombaga no kwerekana ko bishe umuntu bazaguhimbira n'indi zindi dosiye nk'uko tukaza kubyumva amadosiye bahimba biriya ni ibintu byoroshye cyane baguhimbira izindi dosiye igihe cyose wibeshye ukajyamo ukavuga ngo ndaje reka mbakorere cyangwa ngire gutya ngo nakore iki ngiki birarangiye guhera kuri abo babiruta umanuka kuri abo bose bigira abanyamakuru aho ngo birirwa ngo bazajya gucukumbura aho abantu batuye n'ibiki byose sibyo ko mbona twabihagaritse igihe cyose wibeshye ugasunuta ukajyana kontakiti nibyo bya demaye ni nabo kwa munyuza ni buri gihe cyose wagiye muri iriya fiasco yabo ya mafia iyo ugiye muri iyo mafia ukajirumbamo urutoki hama rero bagukurikire ibyo wakora byose umenye ko igihe uzarangira nta gukizi kubera ko igihembo murakizi n'abarahiye ku mabendera ya FPR barabizi bazi ko nuzitatira iki gihango uzicwa nk'umugome ibyo bizi igihe icyo ari cyo cyose iyo wibeshye ugakora iriya ndahiro buri kandida wo kwicwa nyine nicyo bivuga uwo ari we wese nta wa mugani w'umwe wigeze kubivuga ngo uwo ari we wese rero igihe cyose wagiye muri iyo pacte d'alliance imeze gutyo uba wasinye urupfu rwawe mwebwe rero mugenda mwigize ngo muzi kuvuga ngo ni mwebwe bashyize imbere ngo muzi kuvuga ariko ko iki mwumva impamvu babashyira imbere murazizi bashyira imbere kugira ngo mbere na mbere hatajyayo uwabo ni ukuva ko umwanya w'umuntu agomba kuvugira FPR nyambere yagomba gukora uwabo ariko ntibamushyira imbere ikindi cya kabiri waba gusize icyo cyaha igihe bo batakigaragaramo ni ukuva ko igihe kizagera cyo kubyishyura byaba ejo byaba ejo bundi byaba umwaka utaha byaba mu myaka icumi byaba mu myaka mirongo itatu kuko ibyo byose azaba imanza bazacirwa imanza icyo gihe uzaba uri dosiye yawe uzaba uyifite nyine ko wakoze ibintu ibi n'ibi ibyo rero niho ibintu bihiniye reka no gutinda mu magambo ngira ngo murabyumvise ahasigaye mukore mushaka abo bantu mugire amadosiye muyakusanye muyatwoherereza ntabwo biruhije kandi ni ukwirwanaho utabyumva ni kazi ke niwo n'utabyumvaho ni utabyumva nave mu nzira abandi babikore n'utabyumva niba udashaka kubikora ahubwo noneho bazagushaka nawe ubwo yemeza abafite gukorana nabo ndabashyiraho rero iyo
yo audio muyumve nyine ubwo ngubwo muraza ku kufata ibyemezo maze kuyumva no kubibutsa murakoze muramukeho buri atuzongera duhuri. Yes sir. Umeze gute ra? Ah turaho fans. Ako raporo zanyu ko muna zitakimeze neza na amahoro. Habuze iki muri unit yawe? Ya asante twakomeje n'ishye dufite kazi barize muri iyi minsi nabo yoroshye. Ariko turi kugerageza ndumva biri kugenda bicamo muri iyi minsi mu zibona zose zirabira fans. Akazi kenshi ku buryo wabuze n'umwanya wo kujya kureba wa mugore Bujeniya ngo umubaze kuri ya gahunda yo gushinja cyumbati kashi kenshi kameze gutya ya uriya mugore twara muri irye nara muri irye twaravuganye ariko yakomeje kuzana bwa buzembe bwe uburokore ngo ntiyagiye gushinja ibyo atabonye nakore muri ibi bintu ariko uburokore bubaho muri ibi bintu byacu nihorere uriya turamwibikiye ntabwo yadukikira umva twazamukoresha no mu bundi buryo kuko uriya we turamufite ahantu hose ntaho yajya. Okay, byari biteye ikibazo cyane nta raporo yo ntayo nabonye yanyu mumbwira feedback ye y'ibye sinzi gusa ntabwo ari byo bigezweho cyane ubu ngubu. Hanyuma nari nguhamagaye ngira ngo nkubaze ya diro ya ndera na cyumbati kubona twabigenza muzari gushyiraho pressure cyane ntabwo ari butuma dusinzira. Okay. Urabona ndumva twareba undi muntu dukoresha kuri iriya diri ya Ndereya na Antoinette kugira ngo bibe byatworohera twareba umuntu ugeraho byoroshye uriya mugore we tumuhaye turu ndakeka ashobora no guhita agenda ntagaruke akaba yatwicira gahunda kamera nka wa wundi twari twatumye. Niyo mpamvu nta kosa na rimwe numva twagombye gukora muri uyu mupango wa Ndereya na Antoinette. Ni ukujya mushishoza cyane muri iyi minsi hari amaoperation ari kugenda apfa cyane ugasanga ze ntabwo ari kuyifata neza. Ubona wakoresha gisimba bitagira icyo bitanga? Okay. Gisimba twamukoresha ariko ubwo yakora gute? Twamukoresha gute? Ngo hari device azigiye hari ama device adufite ariho amafoto n'iki n'amavideo bari gukoresha abana ibintu by'amapornography ushobora kuzimuha akareba ukuntu yabikwirakwiza sinzi icyo sinzi niba bari warigeze uzibonaho ariko uzaza kuri ofisi anzigurire nk'iyo sande device dufite ziriho ibintu by'amapornography bakoresha abana nibyo twazihereza gisimba akareba ukuntu yabigeza mu makompiyuta yabo ndazizi ndazizi ziriya byakunda twazimuha noneho ubwo tumaze kuzimuha tubimuhaye abonye uko bigezayo twareba uko dukoresha aba bana bacu bo muri ribu bagakorana na FBI none ikaba yazajya kubasaka bari abantu ikabibasangana ku buryo byakorwa ku buryo bw'ibanga nk'uko dusanzwe dukora neza ino operation kuko hariya kiba ari icyaha gikomeye cyane yo gufatanya. Yes, umupango wawe umeze neza ariko nta kuntu twabanza tukabisohora se nko muri media ya tugomba kubigurikinga muri rushyashya igasohora inkuru ibisobanura neza ikanigisaho n'ariya mafoto ugomba kumenya neza cyane na bariya abahungu bacu bo muri rushyashya mbere y'uko babisohora ukabanza ukabireba kuko ya minsi hari ibyo twagiye dushyiraho ugasanga nyuma bibaye ngombwa ko tubisiba kubera ibintu byo kudakurikirana cyane ngira ngo urabizi ko bakomana bamwe na bamwe bagiye baza no kwisobanura. Byakunda ariko urabona ko bariya abantu bafite netiwaka ndende urabona harimo na ba Rusesabagina na muganga sinzi ko muganga na Rusesabagina barabyamworohera gisimba kubageraho. Okay, ntabwo bikomeye cyane biriya bimaze gusohoka hanze twabimediatije muri rushyashya twakoresha application zacu tukabisharinga muri kompiyuta zabo ntabwo byari ibintu bigoye cyane dufite urabizi ko hanze naho dufite abana baticaye nabo baba bakora n'abainformaticiye bacu nta kibazo kirimo. Yes ndabibona. Ubwo twakoresha ya application yacu iyo iradusanzwe dukoresha
Yes. Kuri zagera kwa rusesa bagina na muganga nta urabutswe. Nta umusonje gukora ikosa nka ngira ngo urabize mu kwezi gushize uko byagenze. Ya ndabyuka ndabyuka buriya uramwana nawe yatubereye umwana gito ariko nuko uzamenya yuko mbere yuko bisohoka muri rushyashya ko hariho urabona ari amafoto ya muhungu wacu wo mu biryo yadufatiye Andre na Karen bari kujya gusambana hariya. Ya kabiki ngashoko n'ukuvuga ngo ntazagira ikintu kije cyo gusohoka bitanyuze muri office yawe ngo ukore approvement yabyo. Ya ndabibona ndabibona ubwo twazana kureba ukuntu duhuza aba bakerarugendo biriya bizadufasha cyane bari abavuka bacu bazareba biriya bihuha bya Antoinette yagiye atanga kuri bari abanyamerika biriya bihuha bazahita bareba uko babica amazi kuko nta credibility nawe azabasigaranye foke utegura neza ibintu byose bikajya ku murongo. Yes, Antoinette buriya credibility tugomba kuyimutesha twerekana cyane cyane n'ukuntu urabona cya ukuntu bataye nyina mu ntambara bakigendera bakamuta aho ngaho kandi yari afite ubushobozi bwo kumujyana urabona basize yasize basaza be na se bari kwica abantu babizwa bari interahamwe zo mu rwego rwo hejuru ndabona binahuje biriya byitwaye ukuntu tubikora rinki nawe umunsi mukuru baherutse gukora wa munsi mukuru baherutse gukorera wa mukecuru wabo mbese nabonye amafoto tukabyita nkaho ya barabonye amafoto tukabyita nkaho bashakaga ibintu byo kumusaba imbabazi kugira ngo mbese ko bagiye kwicira zape mbese yarababariye. Ya nta gihe utakigomba kuba muri iyi dosiye ugomba kumekinga ashobora kuba buri kintu cyose kimeze neza asande se kandi na simba buriya ziza kugira ngo ufate guidance ibintu byose bigende ku murongo. Yes, yes sir. Buriya gisimba ntabwo ashobora kubyanga aramutse abyanze twakora iki twabigenza dute ntabwo yakora yo yakosa hari za records ze ntukizifite na za marae ze zo zinahangaha ni ibintu nawe ntiyatu nawe turatuze nawe asomyeho nawe ntitwamusiga amahoro uretse ko wowe ntabwo agakunda kutugora cyane sintekereza ko we azateza ikibazo. Ya ntabwo azatugora rwose ntabwo ashobora kutugora kubera ko ziriya rekodi twafashe ziriya ndaye zeze hano i Kigali umuntu ashobora kubimukangisha tukabishyira hanze gatoya akabibonaho umusa agahabuka n'umugore we ku buryo bimugezeho byaba ikibazo ariko nanone ndabona hari indi ntugire inzitizi cyane hari indi timu iri gukurikirana ingendo za bariya abantu ku buryo bidakunze neza ubwo duciye urwaho bikora kwa kundi bisanzwe bigenda ni ukuvuga ngo ntugire ikibazo ntabwo hari indi timu afande nayo yabishyizemo imbaraga nyinshi cyane ariko ndabona hari imbere mu twazakenera kwifashisha urabona uriya mugore nani mukandagano ndamuzi ndakeka nawe ari umuntu wacu turamufatiye urebye turamufatiye kuko hari ibintu byinshi nawe dufite turamutse dukoze uburyo ki twakerekana ko rwa rupfu rw'aba muzungu bandi umugabo we bandi twaherutse kumwesha utuzi uriya bavuze ngo yagize kanseri urabona dushoboye nawe gupuruva ko ari twe twabikoze twamurangije urabona ko biroroshye bitoroshye urabona ko nawe nta bintu byo kudukinisha byazamo buri icyo twamutegeka cyose yaba yagikora imikino urabona iyo byanze ni kubikora dukoresha ubundi buryo nta kibazo. Nisana tumaze kubikora Antoinette amaze guta credibility nta kintu azongera kuvuga ngo gihabwe agaciro uzi neza ko ari nawe wagendaga zemurira bari abazungu mu zira kesi zose ariko urabona mukuru we uriya mukuru wa Antoinette uri wa Mubirigi ugomba kwerekana nawe twerekana uretse iriya riyezo afitanye n'uriya mupadiri uriya uri ruharwa ndamuzi
tugomba kwerekana none ku ntaje ya yawo nayo n'ariya mu Faransa umutwe cyane yes yes urabona biriya ku ntaje ya gusambana mu Faransa n'uya mugabo wigize kuba fiance we ninde harya uravuga Venuste ya Venuste urabona Venuste nabyo ya nabyo bikaba kubirikingamo bikagira icyo bitanga kabisa ziko unyibukije ya ntuza ya feri gisimba yatubwiye babeshye bari abazungu mu taximeni ngo yaramuviyo ye bari muri Kenya bakamukoramo amafaranga menshi cyane ari abantu nabo n'amabandi kabisa ya feri tugomba kuyirangiza kuko urabona urabona nyine uriya mukuru we niwe yagiye kubeshya ngo mu taximeni ngo yaramuviyo ye urejeje igishakira amafaranga wajyaga ngo bari uko bakurikirira mu padiri byose nuza aba informa bacu baje kugera nyuma twabimenye nyine yes ubwo gutyo rero urabona ni radosiye muri RRM iriya ya Rusesa bagina tuzaba tumaze kubashyira hasi kabisa kubera ko presiyo y'Abanyamerika izaba iba ariho ubwo niho tuzashyira hanze iriya dosiye ya Mugimba rero Rusesa bagina haracyarimo ikibazo kumugeraho ntabwo byoroshye cyane ariko hari uburyo bwinshi dushobora gukoresha rugira na bene wabo bakaba bamugezaho utuza ariko Rusesa bagina nawe aracyatugoye cyane twamushyizeho amatimu ageze muri atatu aracyagera ariko bizakunda urabona n'ibyira dosiye ya Mugimba Antoinette urabizi ko yari umuvanyi Dakar amujyana i Burayi Bonawe sahita tumushyiraho twakongera tukamushyiraho kesi ya trafficking y'abantu human traffic ariko n'ubundi twayimushyizeho sinzi niba utarabibonye yes human uzazi kuri ofisi uribuka asante uribuka biriya rugogwe buriya yatubere umwana mubi uretse ko nawe yakuyemo inyungu nawe icyo yabonye mbamukore yari imeritaga buriya yagukora ikosa niyo mpamvu kuri iyi kesi tugomba kwitonda ntagire ikosa ririmo dukora oya ejo bundi barantutse ni gukwa karatunaniye iki dufite minisi zose baraduha amafaranga yose passion fund byose abasore niba turi kubakoresha ni ibibazo ngiya uraho biri gukwira kanzwe neto buriya karatuzengereje kuva kera nzi niba ubyibuka niba tugomba kubakurikira siko dushoboye bibuka ko ari wagiye kugira gukorana n'aba bafaransa bo muri ntuza bo muri nani bo muri zone tripoise ya nabonye ijana makuru kwa basenda shonga abankubito barabose barakorana gaburinje na sinzi raporo naho ze somaji no byinshi cyane anga barakoranaga so ubwo urumva twabipanga gute kugira ngo bambwiye mu byumweru bibiri byibura kuba hari icyo twaba dutanze niba hari icyanze niba hari amakuru tutari gufatika sinzi ko uri kubifata noyi mbao birumvikana cyane uriya nanone mukandagana ukuntu tumwifatiye nanone uri bukanya kese yari izinde ndamuzi yari hari inyuma y'abara murashe y'abahungu yari inyuma y'abahungu bamunabo bagenda babe haguyemo na mwene wabo ya bugira imfura urabyibuka urabona nawe barabene wabo bugira imfura ntago bazi neza ko uriya mugore yari abiri inyuma hashobora kuba hari ababimenye sinzi ngo bagiye kubaza amakuru kuri polisi ariko kuri polisi barampamagaye mbabwira ko ibyo atari ibintu bya polisi nuko urabona nabo bene wabo baramutse babimenye nawe mukandagano yahita agira ubwoba nawe akumva ko tugomba guhita dufasha kugira ngo tubirangize neza anyway wari uherutse South Africa ya ibyasahuza byabisa naho byakemutse namazeyo iminsi miramigi yose nayirukansemo nahuye n'umugore wa Jean turaganira Jean nawe ngo ari naha ndumva kiriya cyumweru ari mu Rwanda ariko n'umugore we twaravuganye nta kibazo kizabasahuza ibintu byose biri ku murongo ntugire ikibazo wasanze ari umuntu wadufasha nta kibazo ntabwo batuvamo abasahuza bo bihorereho biranoroshye abatugora niba no muri Amerika nabo gake cyane sahuza se umuntu wabo yatumye ntabwo turetse ko n'umugore we twaravuganye numva nta kibazo afite nari mfite gahunda ko nko mu minsi ibiri ijana nawe tuzaba tubonanye mbere y'uko asubirayo yamenya na gahunda ze zigiye azasubirirayo bo
Asante na nuhugwe, ejo ejo tuzahurire kuri ya safe house tujya duhurira aho hari umuntu nzajya kwentorora. Dusigaye tubashyira yo umuntu yatinda kujya kumureba agasanga baramwisha bahabaye benshi bo. Ay benshi bari kujya bagenda benshi cyane tukabura aho tubashyira. Hari amakuru tukakabona hari undi twafashe nawe amavuye muri South Africa aje gushaka. Bo, rero mu kuri ko tubahurira saa yine. Nguhereza zira advisors urebe ukuntu wazazitanga kuri Gisimba. Okay sir. Ndumva nizi kugeraho nguhe n'izindi briefing n'ibindi byose by'amanex ubwo nahe. Okay. Okay, asante sana sir. Sawa.